bakunzi ba MT22 Music nje muramenyereye nitwa Tadeo. Hanyuma rero tugiriwe umugisha uyu munsi wo gusura umumama ufite umwana mwiza. Uyu mwana yitwa nde? Yitwa Laika. Laika. Get. So bakunzi banjye rero ngira ngo twaye twumva amakuru cyangwa se tubizi twese yuko umwana yavutse akundwa urwo rukundo umubyeyi mukunze bikaba ngombwa ko amuhimbira uturirimbo. Ubwo ngiye niyo mibare mfite niyo kinzanye ahangaha. Rero nicyo gitumye uyu mutumirwa wacu ahari kugira ngo ko tumubaze aramanza twibwire hanyuma mese mu make tumenye ukuri koko ibyo bintu nibyo umubyeyi ashobora gukunda umwana we bikaba ngombwa ko amuhimbira uturirimbo akaba agitwibuka umwana agakora umubyeyi agitwibuka twakwakiriza muri ryawe. Nitwa Mama Laika. Ndi umumama w'umwana umwe. Ariko ibyo birashoboka cyane ahubwo mba numva bishobotse nashishikariza ababyeyi bose kubikora. Kuko umwana uko umuririmbira agenda kwisangaho cyane akarushaho kugukunda. Nk'ubu uwanjye iyo maze kumwoza hari uturirimbo muririmbira, ese yabyutse, iyo agiye kuryama. Ni byiza kuba kuririmbira umwana. Usanga niyo ntumurimbiye ashiguka akaririmba kandi ataramenya kuvuga. Laika yitwa Laika. Yitwa Laika. Laika. Good. So ubuse hari uturirimbo baba baramuhimbiye waba wibuka? Uturimbo twumva. Niba uririmbira akaririmbo niba uramuhimbiye twumva. Hari igihe nk'iyo namuvanaga amazi namurimbiraga urugero, yewe gihungu cyanjye n'Imana irakuzi cyane, yewe muhungu wanjye n'Imana irakuzi cyane. Bakunzi ba MT22 Music mwabyumviye umubyeyi kuririmbira umwana we biturutse mu rukundo mukunda. Ibi nakabyifuje bambe nibyo twabonye urukundo natwe bw'ababyeyi ariko ntabwo yize kuri level yo kuba ubajije mami wanje ukamubaza wenda se yaragwi ntabwo nakabwe indirimbo yampimbiye ariko bambe ndagushimira umubyeyi we kuririmbira umwana wawe kandi no kumukunda. So hari n'indirimbo waba waramuhimbiye cyangwa se uba muririmbiye ubangana iki? Afite umwaka n'amezi 2. Turimbira kandi karirimba kwa Brime twumve. Ejo ndi yagize anniversaire harako namuririmbiye. Yakoze anniversaire. Yakoze anniversaire. Isabukuru nziza wowe Laika. Isabukuru nziza wowe Laika. Laika mwana wanje unyumve mama aragukunda. Of course urabyumva na papa aragukunda. Kuko ubwenge ubuhanga igikundiro bizabane nawe. Isabukuru nziza wowe Laika. Isabukuru nziza wowe Laika. Laika mwana wanje unyumve mama aragukunda. Of course urabyumva na papa aragukunda. Kuko ubwenge ubuhanga igikundiro bizabane nawe. Rwose umva ngwaye mashi kabisa. Niki gituma se uzibuka kuko urumva ni indirimbo nk'izi urumva indirimbo ndende nk'ingiri ndende wayitekereje gute ese ujya kubikora muri make tubwire bishobora kuba ufite impano yo kuririmba ariko kujya gucuranga. Gucuranga umutware wanjye ni umucuranzi ni n'umuririmbyi. Kuko yagendaga anyigisha gucuranga piano nanjye ngenda numva iyo mpano ndirimba. Niyo mpamvu namuhimbiye akaririmba. Biranshimishije cyane biranejeje. Ngira ngo kwakunda abana batangiye guhaguruka
bareka gukambakamba bahaguruka bagira gutara ukuntu umubyeyi amuririmbira. So nta ndirimbo ugize uhimba yo mu guhaguruka n'iki? Yiga guhagarara nabwo hari uturimbo najyaga muririmbira. Twagiye katuririmbire nako twumve akaririmbo muririmbira ubwo bakunze ba MT20 Music rwose bashishikariza ababyeyi pe gukunda abana mu buryo bwagutse kugira ngo babahimbire uturirimbo. Dede mama dede dede laika dede dede mama dede dede mama dede dede mama dede dede mama dede mama dede mama dede. Wow. Kids, Imana igumugisha rero. Niba ari ikintu dukeneye, niba ari ikintu abana bakeneye muri kino gihe, niba ari ikintu gikenewe cyane ku bana. Rero ndagushimiye cyane, uzatuborere n'ikindi gihe tuzagutumira tugamagare uziwe ugerageze wongere tuganirize ku bijyanye n'urukundo umubyeyi akunda umwana kugeza yamuhimbira uturirimbo. Imana igumugisha rero. Bakunzi ba MT20 Music ngira ngo mwabyiyumviye kandi mwabyiboneye. Imana iho mugisha tuzongera ubundi. Ciao ciao.